Ntakererwa akazi. Ubwo nta nimugoroba. Chouchou be, nta kibazo, reka ngutunganyirize ikora neza, ubundi ugiye. Ntanakerewe, amasaha yagenda. Ariko hari ikintu nashakaga kukubwira. Iki se, mama Cyusa? Nta kintu uri kwibwira ko inzara ziri gusa gutya? Mama Cyusa, inzara ngenda mbona nta kibazo. Ako chouchou, ntabwo ubona yuko Nta izi kibazo nzara njye. Ntabwo ubona ko izi nzara zidasize? Ubona ko n'imisatsi yashaje. Nashakaga kujya muri salon. Mama Cyusa, ngo? Nashakaga kujya muri salon. Urashaka kujya muri salon no gusiga inzara? Mama Cyusa, nta mafaranga muri iyi minsi mfite, nta mafaranga muri iyi minsi mfite. Ibyo nkubwira ni ukuri. Ushatse kuvuga se ko nta mafaranga uri bumpe yo kujya gukoresha Mama Cyusa, inzara? amafaranga yo gukoresha inzara ntayahari. Urabona uko ibintu bimeze muri iyi minsi. Mama Cyusa, inzara uzihoreye, amafaranga azaboneka muri uzabikora, ariko muri iyi minsi nta mafaranga ahari. Chéri, wambabariye ukayampa koko? Mama Cyusa, ntabwo wakaniye, nta mafaranga mfite, inzara zihorere. Ni ubwa mbere n'ubwa nyuma, ntabwo nzongera kuyagusaba. Mama Cyusa, ntabwo uhakaniye, nkubwira ko nta mafaranga mfite kandi byumve. Ikirenze kuri icyo ngicyo, mama Cyusa, nakuhakaniye, nkubwira ko nta mafaranga mfite. Ahubwo reka njye ku kazi, winyerereza, winyerereza, nakerera akazi k'abandi. Turi busubire nimugoroba, hari ikibazo? Mbwira vuba, ndashaka kujya ku kazi. Ni ukuri mbabariye ukayampa. Uyu munsi nari mfite anniversaire ya mugenzi wanjye, none se ubu ngubu koko ndajya muri anniversaire nsa gutya? Mama Cyusa, anniversaire niyo ushaka ko amafaranga ujya kuyadagaguza ngo ujye gusiga inzara? Anniversaire ni igiki? Ahubwo reka ngende, mama Cyusa, ntabwo akarere, nta mafaranga Chéri, mfite. wambabariye ko uyu munsi byonyine, mbabarira. Ariko uragira ngo bariya abagore banyuzemo Mama ijisho Cyusa, koko? ndakubaha. Wambabariye, wambabariye. Please, ndakubaha, nta mafaranga ahari, ibyo nakubwiye nibyo. Ahubwo reka ngende ntakererwa akazi Ubu k'abandi. koko wambabariye? Mama Cyusa, umunsi mwiza. Uragiye koko? Ese uyu mugabo ko utangiye kunanira kuko tubyaranye rimwe, ubu tuzabyarana abana bangahe? Azaba isura kuko izaba imeze gute? Ntangiye kumwaka amafaranga yo gukoresha inzara ngo wapi, ntangiye kumwaka amafaranga yo gukoresha imisatsi ngo wapi. Ubu se urabona yuko bizagenda gute? Oui. Aba. Yesu we, niwe mama muto. Hey. Uzi ko utazapfa vuba. Umva, ungiriye neza, ungiriye neza. Niki se namurose ko ndebujira? Mbabara wicare ngutura agahinda kanjye, n'ubundi nari ngiye kugira ngo nguture agahinda kawe. Ese ni amahoro? Ku mama muto, urushako rw'iki gihe. Papa Cyusa se yakukubise? Ntabwo yankubise. Hey. Ntabwo yankubise, ariko namwatse amafaranga yo kujya gukoresha inzara. Umva, arantutse. Uracyavuga ibyo icyo gusa. Arantutse, mubwiye ko nshaka gukoresha imisatsi, arambwira ngo ndaya, arambwira ngo ni igituma ubukene buza muri iyi nzu. Mama muto, ndakubwiye ngo muri iki gitondo ndababaye, ntabwo wabyumva. Ntangiza ngo ni ibindi, naho ni ibyo. Ibyo byihorere. Ariko Ibyo ndaje. Ndabyihorera se? Ubura urabona inzara zawe zidasa neza? Ni ibyo byonyine. Ariko rero wowe urumva byoroshye, ariko uzi ko mbere yajyaga ahembwa akanzanira amafaranga, akambwira ngo akira, nushaka gukoresha inzara uzazikoreshe, nushaka gukoresha imisatsi uzayikoreshe, ariko akira amafaranga uyajere. Umva rero nkubwire, wiba umwana. Iyo ubona umuntu uko yatangiye yagendaga ahinduka ahinduka, nawe ntube umwana mu mutwe. Birasaba ubwenge. Ugira ngo se abagore b'iki gihe barimo kuryama? Uryama iki? Uzi ko ukiri umwana we mu mutwe? Hasa n'abandi b'inshuti zawe ugira ngo bakugire inama. Ni ukuri ni wowe wenyine mfite. Umva rero nkubwire, Hano umukecuru w'inshuti yanjye. Se harimo abantu bari hano. Oya, nta bantu. Umukecuru w'inshuti yanjye atuye hano za Kabeza. Umukecuru niwe umfasha ibibazo bye. Ntubona se ibyawe ko mbona yadamareye buri kimwe cyose cyikora. Usa nkaho uri umwana wowe. Ngo usimbwire. Umukecuru rero ni inshuti yanjye. Aho nakugira niyo yakemura ibibazo byawe. Umugabo akajya aza amafaranga ashyira ukayajera nk'umugore. Ukayajera. Ukajya unamuha niba ari n'akantu ko kunywa ukajya umugenera. Iwabo ngo iwabo barwaye ngo biki n'ibiki. Ukajya umugenera akakubwira ati mfasha ndashaka aya n'aya. Akaba ari wowe ndetse nkanamuhakanira naraye. Nibyo. Ngaho ngeza ku mukecuru. Naho se hari abantu bakira, hari abadamu bakira kuri iki gihe. Ni ibisaza aha ngaha da. Nta soni. Kandi rwose nta kibazo. Genda utere tuno waza nkakujyana. Ubuse tugende muri iki gitondo umukecuru tuhamusanga. Wagiye ureka kandi kazakora. Akora. Na ko abagore bose baramuzi. Mbabarira ubwiza. Ahubwo wowe sinzi ahantu uba muri iki gipangu ujya usohoka. Nta soni. Mama mbabarira tujyane. Oya nta kibazo. Mbara tujyane. Nta kibazo rwose amacyo gashoboke. Oya macyo. Ngiye rwose cye kutari inshuti yanjye. Ariko nizere ko atazanyicira umugabo. Oya ntabwo ibyo se ntabwo ajya abikora. Umukecuru ndamuzi. Tumara igihe kinini. Arakora ibintu neza ku buryo umva ndakubwiye ngo ntaho yajya atakubwiye, ntacyo yakora atakubwiye. Mbe ni wowe gisha inama. Urebye ni kandi icyo wanze rero akira. Urebye ni uzahita uba umugabo. Icyo wanze ntabwo nibyo ariko ntangire muri none nuko bimeze tugende ntabwo nkina da njye bya nabitunganije ahubwo gira tugende niba bitunganije uruhande rumwe hano gira usa tugendera ntabwo ibyo ngibyo reka reka umukecuru rwose yeze atunganye. Claudine wirukinde. Ukabona rwose mama. Muracyabaho? Muraho mama. Mukecuru. Muraho se? Se uraho mukobwa. Nimbazaniye abashyitsi. Yewe ndabishimiye mama. Urugo n'urugendo mama. Uyu mama yitwa Macyusa. Macyusa ni inshuti yanjye. Mbe mama. Reka nze ntunganye nze mbakire bakobwa beza. Yego. Oroha twaje tuzi ko tutahagusanga. Njyewe se? Njyewe mba mpari. Burya mba ndi mu mirimo. Ntabwo njya nkunda kwicara burya oroha nze. Oroha nze bakobwa beza. Reka nze batunganyirize aho mwicara iwe aba bana ra. Mbe bana ba. Ndabakiriza iki? Oroha nze. Mbaze ngo ubundi kwa gatandatu no ku cyumweru ntukunda kuba uhari rwose. Mba mpari. Ye. Dore agatebe mwicare mama. Urakoze. Icyo ni mwicare. Nanjye nzana icyo nicaraho. Mama shenge aba bana ntimuguye mu rugo mw'abana mwe. Oya nta kibazo. Ariko rero ntacyo nabura nabaha kandi urugo ni urugendwa. Ngo yitwa niko yitwa Macyusa. Ni inshuti yanjye cyane. Yego. Rero umukecuru nakubwiraga. Ubu rero mba naratanze ubuhamya. Ni ukuri bwa za gahunda. Ndavuga nti rero umuntu wese ufite ibibazo ngomba kumuzana rwose afite ibibazo nka bya bindi byanjye. Yego. Yego ndagira ngo umunkorera nk'uko wankoreye. Ariko rero burya umuntu arata icyo yakoreye. None ufite ubuhamya? Mama Cyusa bite se mukobwa mwiza? Nta kigenda. Mbwira bite bimeze bite se mwana wa? Numva umugabo tukibana yajyaga aza akampa amafaranga nkayajera pe, yashaka no kugira ikintu akora nkaba ari jya umuha amafaranga. Ariko nsigaye mwaka n'amafaranga yo gukora inzara, Akankankamira namwaka y'imisatsi akankankamira, reba ukuntu imisatsi yabaye, bikambabaza rero bigatuma ngira agahinda. Ubwira uwumva ntavunika, kandi ikimbereye cyiza uyakubereye, sibyo? Uyu arabizi icyo nawe umva ni nkaho mvugiye. Uyu se ntiyakubwiye? Naramubwiye. Yagiye kukuzana se adafite icyo ashingiyeho? Ego, reka nze ahubwo, reka nze njye kukuzanira, ndaje inga ze njye kukuzanira mukobwa mwiza. Ego baba rero birarangiye. Yewe umukecuru uyu abantu bose baramuzi, nibikora nzahita mba umukomisiyoneri. Icyo mukundira kandi uzanye n'abantu benshi. Byayobeye. Icyo nkubwiye cyo ni uko umugukira uzamubwira akuzangurira akantu umwana nzakugurira. Yego baba rero. Ngo ni mama Cyusa harya? Mama Cyusa. Nari ngibagiwe. Niko mama Cyusa. Maze rero nkuko uyu mugenzi wawe yakubwiye rwose pe, ngiye kuguha umuti nkuko nawe umuhaye. Erega umugabo yerera gucitse yaragiye burundu, naba nawe mwari mukiri kumwe wowe nubwo yihore kuko wabimbwiye. Umuti ngiye kuguha witwa umukunde. Umukunde umugabo waza gukunda birenze noneho, kandi byose si ibyo ushaka. Harimo nyumvira, azakumvira ibintu byose nzajya mubwira, nzajya nyumvira. Akubwo uzawe. Maze rero ubu ngiye kubikwereka uko nguhaye bari kuzabikora. Wumvise? Mbese uko mbikwereka kose urugutura ugutwi. Ariko urumva? Ndabyumva n'ukuri, ndabyumva. Urabyumva rwose. Ni iby'abakecuru mba ngira ngo iyi misatsi yanyu iratwikira aho ntiwumve. Maze rero uyu mukunde nk'uko nakubwiye witwa umukunde, harimo nyumvira. Yego. Iyo miti uko ari ibiri. Maze rero saa sita zuzuye za kumanywa atashye aje kurya, uzagira icyo ukoremo. Urakareba dore ngaka, uzafa isahani uzayishyiraho kuko uzaba wamukunze wasetse wishimye nk'uko bisanzwe, muganire neza. Maze ufate ibiryo ibiyiko ibi, uzabanza umushyire ibiyiko bibiri, noneho ufate aka kantu kawe ugira utya uminjiremo muri bya biyiko bibiri, maze ubanze umusetse utari ku mugabo nkunda, tamira wumva ibi biryo ko biryoshye. Yego. Iyo saa sita nkubwiye nuyirenzaho cyangwa ugashyira ibiyiko bitatu nkaho washyizeho bibiri, bizakubaho ntuzambaze. Ni ukuvuga rero ubu azajya ahembwa umushahara ari wo wawuha, azajya aza ahubwo se no mu bandi bwazongera kujyayo, akazi kazajya karagira aze yirukanka ati umugore wanjye nahembwa, azajya aruhuka aruhuka amafaranga yose yaguhaye yose. Ubu nayo yandi yahaga abiwabo ntazongera kuyabona. Abiwabo tengaka, maze ugende witonde kandi nturebe inyuma. Nturebe inyuma, ugende inzira imwe, ugende ukageze mu nzu abari kuzabigenza. Urumva? Ntuzanyuranye n'amabwiriza nakubwiye. Ntabwo nzanyuranye. None se mukecuru, ubizi ko naje hano mfite ikibazo cy'amafaranga, ubu nturi bunyake amafaranga menshi? Reka mukobwa mwiza humura, nubwo ntabyaye rwose ariko uri umwana wanjye. Urumvishije? Koje igenda, ndabizi neza ko bizatungana, nibimara gutungana uzaba ugaruka kumushimira. Ni ukuri murakoze mubyeyi. Urumva? Ni ukuri nzagaruka kubashimira no kubabwira uko byagenze. Reka ntakuzanye amazi. Naho ubundi mukecuru urakoze cyane rwose. Ubu kandi nibicamo tuzakuzanira n'abandi. Yewe baba. None se simwe se mu ntangira ubuhamya rwose pe, nawe ni muhira azakuzana none ko afite ibibazo ni benshi. Mama Cyusa, wabyumvise? Nabyumvise. Ntabwo tugenda ngewe ab'iwanjye bo ntasanga banatashye. Mukecuru urakoze cyane. Icyo ngabo nimugende. Maze tuzagaruka tuganire. Nuko mugire umuhanda mwiza. Yego yego. Usuhuze n'abandi. Mugereyo amahoro bakobwa beza. Yego yego. Yego. Nimugende nanjye nigire mu mirimo yanjye mbega ye. Iyi mirimo yanjye se reka mbanze kubura aya mazi baba bamennye nabo simbazi. Mama muto, ibaze iyaba ari jye wari ukebutse gutyo nkubwira, ubu muto uba upfuye burundu burundu. Nawe uzi ubwenge, nawe ndakwizeye. Mbabarira niba ari ugutaha genda utahe, ugende ujye iwanyu, nanjye ubu ndagenda ninjire mu nzu nta kureba inyuma. Azajya yazaniye. Ikintu nshaka kukubwira. Claudine, mbwira vuba, mfite umunaniro mwinshi. Byagenze gute? Papa Cyusa, ari ibintu mama Cyusa yashyize mu biryo ashaka kukwica. Yashyize mu biryo se ibyo ni ibiki? Ashaka kukwica. Claudine, mbwira vuba, mfite umunaniro. Ashaka kukwica, yashyize ibintu mu biryo. Okay, yashyize ibintu mu biryo? Sawa mwihorere, nta kigenda bimenya mu kanya. Sawa, nta kibazo. Ngaho kinga aho ngaho. Oh, chérie. Mama Cyusa, wiriwe neza? Neza, karibu. Watinze kuva ku kazi. Natinze, nagize akazi kenshi uyu munsi. Mwicara chérie. Mfite umunaniro, ndashonje. Icara chérie. Umeze ute? Ibiryo nabiteguye, reka ngukuremo ishati, umva uhite wataka. Umva. Ngenda neza ariko. Ako chérie, ariko n'ubundi ndagukunda. Ndabibona rwose. Ariko uyu munsi ndabona Chérie, ntabwo ari ibisanzwe. Ubuse nsanzwe neza, nsanzwe ngukunda. Ndashonje. Ngaho. Chérie, kuramo. Yizane iyo shati. Yizane iyo shati, reka mbe nyishyize hano. Chérie, reka nkwarurire, sibyo? Ukora igira ahubwo reka mfungure umukanda kugira ngo mbashe kurya neza mfite. Ndumva mfite inzara nyinshi cyane. Umva ndaje ikibazo cy'inzara ndagikemura. Nari nshonje cyane ubu rwose. Nubwo nirirwa nanura byinshi nubimara uriyongera ndakongera rwose. Reka ngire neza isengeri kugira ngo mbashe kubirya neza. Chérie, ntugire ikibazo ngo ni bikeya. Maze rero, chérie, icara hano dusangire. Dusangire se? Chérie, nariye. Ndashaka ko ibi biryo ubanza ukabirya. Reka nkubwire, ni wowe ushonje, mbabarira urye. Mbabarira urye, mbabarira urye. Mbabwire. Ndumva nshaka ko dusangira. Yewe bose dusangire. Ubushe nawe ntukamvune. Ihangane. Ushonje, njye nari reka nkubwire. Niba nakwiteguye nkakwiteguye kubera icyo ushobora kuvuga ngo njye ndi kugaburira Cyusa nariye. Nta karibu mama Cyusa, nta karibu mbone kurya ibi biryo wanyaruye. Gusa igihe ntaguhaye karibu n'iryari n'igihe tumaranye kuko mama Cyusa, ni gute ndi kukubwira ngo wanze n'akaribu kabyanga ibi biryo byawe washyizemo iki? Amushe utangiye kuzana n'ibintu byo kutanyizera ngo nashyizemo ibi. Ngaho urya aho mbibona. Niba ari n'ibyo ngibyo utangiye kuzana ibintu byo kutanyizera rwose ntushaka. Mama Cyusa, ibi biryo byawe biraretse. Jyana n'ibiryo byawe. Njyewe ndareba abaturanyi umbwire impamvu tubanza kujya ku biryo watekeye. Nako chérie, sinzi ahantu usigaye uva warakaye wagize gute ku buryo n'ibiryo nguhaye. Mama Cyusa, ntabwo nanzi ibyo wampaye. Akira dusangire. Chérie, reka nkubwire nanjye ntabwo. Ndaje ngura agafanta hano haruguru. Mbona uko ibi biryo nza kubirya neza, ndumva mfite n'inyota. Sibyo mama Cyusa? Ntabwo uri bwongere kunkora. Ntabwo ntinda kandi ndaje. Ureba ko ngiye ntambaye n'ishati. Nariye. Ndaje ngura agafanta hariya. Karibu. Bakoze cyane. Mwicaye. Mama Cyusa. Ni abavandimwe banjye rero umwe ni n'umugore wanjye muramuzi ni mama Cyusa. Njye mvuye mu kazi naniwe numva nanashonje. Ngeze hano umugore aranyarurira. Ngize ngo mubwire ngo dusangire arabyanga. Aramakanira ndamwinginga numvaga naniwe nshonje. Nabone basi ntera apeti urya agafoke kamwe arabyanga. None mwa bavandimwe mwa baturanyi mumbarize umugore impamvu muhibirya ntidusangire. None se mata mbona ufite ubwoba. Gutete guteka ibiryo ntashobora kurya. Nuko sanze nari. Gerageza turebe. Nari. Mama Cyusa ndashaka ko dusangira. Wakwihagaruka ibi biryo. Mama Cyusa arya ibi biryo. Nukuri ntabyo ndya. Mama Cyusa ibiryo byawe ntabyo ndiye. Mwa baturanyi mwabibonye? Ufite n'ubwoba bimeze bite? Nta bwoba mfite ariko nari nariye. Ese bishoboka gute ko umugabo wawe nibura utagerageza ngo utamireho gake niba koko ushaka kumutera apeti? Ariko nanone birashoboka ushobora gusanga umugore ashobora no guteka ibiryo ugasanga ntayo yarasanzwe abirya nawe ubizi nk'umugabo. Iyi firiti ugasanga ntiyayiryaga yenda ukaba uyimurishije koko mufitanye akabazo. Nageraga aha ngaha tugasangira. Akimara kunyarurira niba yabaga yariye yafataga kamwe nkaba narariye. Ariko ubu ngubu ndabona ibintu byahindutse. Kuko sinzi ndabona yahindutse. Ubwoba afite ntabwo busanzwe. Ariko ibiryo ko niba wanabitetse ikibazo byari bike guha umugabo ke. Hase mata ubu koko ko namwe muri abagabo ubundi ubwiye umugore wawe ngo dusangireho gato ntabwo yakoramo mwese. Ngiye kubahamagara mubeshye ko ngiye kugura fanta. Yananiye nageze aha kare saa 6 dore ko tukaba tugeze saa 9. Umva papa Cyusa, ndakumva. Uyu mukobwa ntabwo twamukuye mu ishyamba, sibyo? Twaragusabiye turagukwera wamukuye mu rugo rwose. Nyaruka uzane muzehe hano nazane sobukwe yahindutse rwose. Nanjye naza ndavuga ibintu byose umaze. Nta kibazo njye ndashaka ko dusangira. Ndabona icyabakiza mwamwihoreye. Mama Cyusa niba muzane najya nanzane urabo. Mama Cyusa ugiye? Nigiye kuri tuwarete. Narigiye kuri tuwarete. Reka papa abanza aze arebe uko ibintu bimeze. Reka bazane muzehe, reka bazane muzehe. Kurasuka yo twahageze. Ni karibu papa. Ni karibu. Mwamwicaye. Ni karibu. Amahoro. Ni amahoro papa. Mumeze mute mwebwe? Mumeze mute se? Turaba natwe. Nuko nagize akabazo hano ku kazi numva nshonje ariko na mama Cyusa numvaga mukumbuye. Ngeze hano aranyakira anyarura ibiryo. Ngize nti mubwire ngo dusangire ntera apeti ati nariye. Ndamubwira ntihangane urye akayiko kamwe ko kugira ngo ngiwe ndi bugire apeti. Umugore arananira. Ariko nkareba mu maso ye nkabona hahindutse. Muzehe namwinginze umugore yanangiye yanze kurya. Ndavuga nti wenda reka mpamagare muzehe wenda namubona arabasha kurya ku biryo nanjye mbare narya. Wamumbariza impamvu. Ahubwo se mwana urya utunga amafaranga. Kubera iki se ugarya ukaribwa batararya kandi uzi ko ari buze kurya? Fata ibyo byo kurya. Fata se cyangwa urye. Fata urye. Fata urye. Fata ibyo kurya. Fata. Kandi urabona. Ko mbona ufite ubwoba. Ngaho ongera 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 ongera. Papa Mama Cyusa ameze nabi. Ameze nabi arimo araruka ameze nabi cyane. Ntabwo biza ameze nabi. Reba. Ese bigenze bite none? Asanga ibiryo atari gusa nyamara. Cyangwa ibyo kurya hari ikintu bashyizemo. Asanga umugabo yaketse ukuri. Ariko njye nkurikije ubwoba uyu mugore yari afite. Yanga no kurya ibiryo yitekeye. Ibi ni ibiki bibaye mu kabyara? Ndamukunda papa Cyusa ndagukunda ndagukunda subizi ko mukunda subizi Mama Cyusa Tujye inama nk'abageni ndamukunda ndamukunda kubona mudu yari arimo itari nk'iyi ngiyi ngo dukomeze twihutane umuntu kwa muganga nyako ntacyo ndwaye kubera nkunda Papa Cyusa ntacyo ndwaye Mama Cyusa bizakora Mama Cyusa Mama Cyusa tuza umva rwose mwabana uyu muntu usohotse mu kanya uko yari ameze mwese mwabibonye. Mama Cyusa ubu ntabwo azize ibi biryo. Mama Cyusa nuko mwabivuga ashobora kuba birimo ikibazo. Ntabwo azize ibi biryo. Papa Cyusa ibi umurwayi bamujyane kwa muganga. Mama Cyusa oya ahubwo reka dushake akantu tubishyiremo kugira ngo ntabwo bajyane nabyo. Bijyane bimeze.